cya gicuku cy'iminiho cy'abasaza aho ibitabo byandikwa man great guide the defense remember me yo king park manika so It's an Iric. I see a new day, the sun is shining. Today's a new chapter. Naraye ntsenze manango buke nanjye mige nubwo batabishaka bene ngango bifunze nzirira cyari ndende ndacyari byapa hudu inzozi zone nyinshi narose kanafashwe ndacyarara amajoro medite byiza byejo kunjuga z'abafana mazo zidutera kime bakwamye kuri rapu yo mwimerere nk'iyi mana nkomeza ndwanirira indisigemu navaho ngahemuka ndahiga ubu cwa nta n'ikindi kingenza ushaka wandika ntakomeza nkigendera mu kibuga Kigali kiziye ikofi n'ibindi nkakikira kuko nziko nandikiwe kugera hano nakora ibikwiye cyane ndacyarimo magero uzatungurwa kugasima inkuru zaho zakugotesha nakumiro ukozwe gato wasigara ndacyarya imisigi kuko ndi mu nzira nshaka gusa one day zihaza urumva ko basha uri ku kintu kitwisha janga sasa abanzi bagenda bona hutu nasi kalisa yakaniye na kurote na track ndetse nkoze trap anevanira shi oscool niyo kemu ubwo bayitumura randika nakamiga paper revolution niyo solution nta kindi wapfata n'umwami bitsimye mu bigari dukomeza twubaka acase hack mine hakazira ikibazo byo twawe nari bivu twanjye nzadusabanamo kuko imiti ifite bazenza sabana n'abatazwi nibo barweza mu rugendo miya mama miya ngoriki dore iki nicyo gipimo ari umupfu kubyumva sasa amafaranga ndayabahaye kandi namwe icyo nyine murakizi mwibuke mugomba kurenza iminsi 3 boss uze kwitonda. Yes boss. Uyu muntu ari umuntu higwa cyane n'intapo kwisi umunyabyaha ukomeye araza gutura mu kanya ndaza kuba ndi kumwe n'inshuti yanjye bita Jo. Yes boss. Inshuti yanjye kunda kunywa itabi natansaba ikibiriti cyo kunywesha itabi rye urase urumva kandi urase wica kangusobanurire neza ko ari iby'agaciro ko ninjye ugende mushakira ipyiko n'imyijima kandi mubizane bigishyushye mwibuke mukora akazi kanyu neza. Abasore banjye ibyo bakora basanzwe babizi taneranya n'abantu ariko nta kinsaba misiyo uhita uyihagarika. Yes. Kandi ubikore neza witonze nta muntu ukubonye. Yes boss.
shire mu bwenge bigenze nabi ninjye wahigwa ukora mugabo n'umugome ndamuzi Yes. ukore neza tantengo utabimbwa Boss, ntugire ikibazo. Amafaranga angahe? Andi muzabona nyuma y'akazi. Mwibuke. Ntimugomba kurenza iminsi 3. nk'uko bivuze boss. That's what's up, nigga. King Joe, we never give up, bro. Fuck ugita idora umuntu n'ubwo umuhanda ukaze. Mana ni nizere neza kuri bize kubikora nk'ibisanzwe Kabisa rwose. sawa Bye. All clear.
Guys, let's have some drink. Chana chanje, vibes zanje, bauko nshaka, unoti zanje. Chana chanje, vibes zanje, bauko nshaka. Mari minsi myinshi ntigita inoti, abana babibona bagatuza, banurira show hano mu gatuza, hagati y'amaguru bigacika. With the briefcase yuzuyemo inote, umvuge nabi baguca igihanga. Ikoze kera cyane mu kiryame, ubu ndi kapowi no mu murwa. Simbye abana mfite mani mfite byinshi utazi, nsanga high class table n'abatwitse ku gapuru ndi kurya ka life. Imishinga nayo ndimo nyitegura. Nta kibazo. Ufite ikibazo cy'amafaranga se? Ipinda nawe ntawansi. Popo nzikinira mu nzu, izina niryo muntu nyitetera maye. Unoti zanje, cyana cyanje, vibes zanje, bauko nshaka. Unoti zanje, cyana cyanje, vibes zanje, bauko nshaka. dore inoti sha dore inoti sha tugiye gukorera inoti yose ahangaha turariye mayonnaise macaroni iyo salade itabura muriye sha rani y'amafaranga dukore planis cyangwa biri simple nibyoroshye uriya mutwe wese ahubwo turabutanga ryari $10,000 by'idolari amafaranga ahubwo twariye nuko Chance. Thanks baby. Boss. Niki? Boss imibiri yabo yarangiritse. Vuze ngo imibiri yabo yarangiritse. Yes boss. Bitesha. Abantu bose mwazanye mu cyabafite. Turabafite boss. Sasa rero niba mukibafite. Ndavuze ngo nabo bose basigaye mu barangiza. Mubikore nk'itegeko. Yes boss. Sawa. Cardinal man. Vet. Ziriya ni za size zawe man. Ntubizi se? Uzishobora ute se ziriya? Ntabwo bisaba imbaraga. Ntubizi se bisaba ko warakoze gusa tu. Ibindi birizana man. Iki niyo kiza cyo gukorana namwe basore. Yo guys. Turiho turabizi wana. Wowe ntubizi ko abana beza bose ari abamwana. Like this one. So chill out guys, chill out. Yeah bro, how you doing? Cardinal. This is my friend. Okay. I called him around. So you can sit down and then we can talk.
Thank you, Dahlia. Okay. Let me take this call, please. Haro? Oui. Boss. Yego. Mwareje ifoto kuri phone yawe. Okay. Ndahamya neza ko ari umukobwa wawe. Amakuru ngufitiye nuko bamaze kumwica aka kanya. Thank you. Urakoze. Sawa boss. Sizi ndabona hindutse kabisa. Cardinal. Yo. Inyoni bayikuye mu cyari cyayo. Akongeye ntarebe. What do you mean, man? Guy, nyuma y'imyaka batumye ngaruka. Ushatse kuvuga ko ugiye kwigaragaza muri Interpol ku myaka 20 yose rishize? No. Ushatse kuvuga ko mufite akazi kenshi. Ko gwigumona nyice umwana. No bro. Umwana wawe we na madamu wawe ni bazima mbase kazi hariya downtown. Don't worry. Ndabyumva nanjye. Nta muntu watinyuka gukora ku mwana wawe muri iki gihugu. Ninde se? Ibyo kusa ntabwo ryabaho ndabizi neza. Kandi namwe ibyo murabyumva ntibyashoboka. Iyi niyo foto bampaye. Uyu ni uwande? Wa mukobwa wawe mukuru. Mufite akazi. Oya boss. Umwana washobora kuba yashimuswe. Byanze bikunze ntabwo yapfuye. Byabaye hariya harimo kubeshya byanze bikunze. Ntimugire ikibazo. Hariya mafite abahungu banje babidufashamo. Boss twe dutegereje itegeko ryawe. Abantu baho bose mujye murumva? Yego.
nkeneye nyiraho gusa abandi bose mbashaka ari imirambo mubice yego fata nkaho byakozwe mu kazi katurekere mubikore vuba rero birakozwe wowe humura kandi vuba wowe vugisha abasore dutangire dutegura akazi bikorwe kandi vuba turavugana birangiye Amakuru yawe. Witwa nde? Uvuye he? Uragenzwa n'iki? Nitwa Jack.
ntuze Kicukiro icy'ingenzi hano bambwiye ko umupfumu. Ngo bakubwiye ngo iki? Njyewe urabona nsa n'umupfumu? Cyangwa mbikwereke? Hanyuma harya uragenzwa n'iki? Muga mfite umwaka utabaho. Ngiye kuguha umuti uze kunywa mbere y'uko uryama. Murakoze. Kandi uwurigate mbere y'uko uryama. Murakoze nanone. Genda bikore uko mbikubwiye kandi ntuzagaruke hano.
nanjye nihutaga tu. Nikusha, ubu ni saga. Hano ni iwawe. Wapi? Ari nta busobanuro nshaka. Namaze gufata umwanzuro. Uzagaruka hashize icyumweru. Gauta. Baby, uko nzindukiye utaneguje. Waba ufite ikibazo? Oya. Waba uretse tukaza kuvuga? Honey, who is this guy? I don't know him. It's my first time to see this fucking face. Maybe he lost the way. Okay. Where we live, we are fighting for life, just to survive. All day, all night, no more stop. All day, all night, no more break. Where we are, where we live. Yala yaciye ukoze hasi imituye kubivuge mbipombe protike ni kwikora bisemo kwibera imara burya ngo akarenza umunwa akaruyihamagara yaba puni hati kocha Sheri ngufitiye muri kazi wa Meze gute se bo? ahubwo yashaka ko ntakarahuye niyo profit ifite Gusa nyine wumve ngo ni amatsiko byatari ariko nta kibazo ndaza kuza. ariko ndaza kukubwira mukagoroba nibwo biri buze gucamo neza ibyo sawa right Yego. urebe uramenye ibyo bashatse biciye mu binyamakuru hiti yo harayifite hari nawe komeye icyo don't forget so byumva ko gahunda niko ibyo sawa right niyo kiryo iri ku ruhande imbere gusa na kwifaranga
karaga ubucu urutwara n'utwizamukire none no iriya ni fucking man ngera kongera kwishete neve man wagabanyije amagambo man none se bite ko mwafungiye? none ko mbona ubyibazaho cyane hari icyo utabona nyishyura cyangwa ushaka indi nzu none se uku kwezi kwashize ejo kwihangana umunsi umwe birabananiye uhise umfungira kweri? ariko rwose mwaribonye none ngewe ntabwo nsora nyishyura cyangwa ugende basi wamfunguriye nkakuramo ibikoresho ukarana n'imbonye akaraka nkajya kugakora ariko uranera impuhwe mu buhe buryo ubwo ugenda ushaka aho bitira ugenda ugakore uhita uza unyishyure Yola. Niko. Yes boss. Urabona iminsi itatu igendanye? Boss, mu masaha make cyane ndagusubiza ibibazo byawe. Kandi ntiwirengagize uburyo dukoramo akazi. None haraba iki ngo umuzigo ngereho? Akazi ndashaka ko karangira mu masaha make cyane. Urumva? Nkuko tubivuganye ndaza kubikora mu gihe kidatinze. Kandi nawe waduha akazi twizeye. Icyo gira ngo urabizi. Mukora akazi kanyu neza kandi mutaneje abantu. Sawa boss. Ntari bi boss.
ese ubundi ubu ngubu ntihuse nta kindi nakora kugira ngo nkore iki kintu, ariko nta kundi, ubuzima ni bugufi. Sister, wampaye kariya kantu ko nkeneye byihutirwa. Ego ko ngo birihutirwa, ugiye kubikoresha iki? Nk'ubwo bumbaza iki? Ucuruza ibintu utazi icyo bimara, wajya ureka kubaza ubusa ariko. Kugiye utanyishyuye se? Kugiye nakugaruriye se? Byanangira ibintu. Ego ko ubundi si ni iki umuntu yakora cya nyuma muri iyi si? Ntihatari kabisa, ariko kanywa icupa rya nyuma n'ubundi ni yare iherezo ryabwo n'ubu. Sheri, nukuri mbabarira ndakwingiye. Nukuri ntabyo nigize nkora. Nuko ye. Mbabarira basi. Yumvaga ko wanciye ukaza ubihakanisha. Ukeka ko ngende ibyo bintu. Mami tsinjye aho ngaho. Sitting at my table with my almost empty glass. I'm looking through the bottle that's featuring my prayer. And in this lonely silence, shadow greets the floor. I'm stuck with Brother Booze, who is crying out for more. Brother Booze, Brother Booze, unhappy vision. Out of the darkness, you've come. Brother Booze, without hesitation, you're softly sneaking into this song. It's cold in this old town. I'm breathing at last. I'm looking through the let's go for drinks and kick away these blues. Hello? Yes boss. None se mwarambabare nzaze mu kazi nta kibazo. Nta kibazo. Wowe ntushoboye akazi. Ibintu urimo kwigira birandambiye kuko nubu bwa mu kazi kawe. Urumva bere bikurengereza. None na cya cyumwana naguhaye. Wirukanwe burundu. Muri restaurant yanjye. Yenza kubimenya nano kumbana. Abandi bakozi bashoboye akazi. Sawa. Please kanyota. Tugomba kuvugana. Siko wagira ngo nagukunde ngukunda. Ndabizi. Ukoze umeze nkawe. Biyise ryashaki. Witwara uko ashatse. Ntabwo yaguma mu kazi kawe. Undi muntu mushyashya. Yedi kubona umuntu mushyashya. Hano se muri association ku buryo wumva wakora ibyo ubonye byose muri restaurant yanjye. Si mu isoko. Sawa sha. Babikwereka kugira ngo byibura. Aho jya tuza nabwiye ngo tuze. Ndashaka amacupa tuyamenese. Shit. Kumba umutima
tipe yanyibye impeta kugira ngo nawe azayihe umukobwa kanze nkwereke sha. Brother Booze, oh brother Booze, unhappy vision. Excuse me. hasi hasi nona mwese hasi ndashaka imitwe yanyu hasi amaboko inyuma ndavuze ngo mwese amaboko inyuma aho nyabona uwambura amatelefone yabo ndashaka feza y'imishyenyi kapu nona yapakire ntagire n'umwe usigara na telefone kandi ntabwo nshaka umuntu umwirereza urebe neza hatagira uza kuneza ibibazo akasa nako kipushije ra nako kari muri kontwari mu kaza telefone mu maso umutwe bawumena mpuzana hasi yapfa reba neza we wipfushije kapisikope diyo kandi abafanko we pate de mayo niwe wari wigize akagarasha uwo mubona ashaka gucika mu murangiza agira n'umwe muzana w'amaso ariko mwe wajyaga tunabwiye ngo nimunyinisha masas murabo mu wish vai hano dore ukwasi namukurikira dore n'ibikariso bibi orandi yabikise amujinga hasi ahandi muntu twakongera kurasa murebe bareba mwebwe yavuze ko hasi ntabwo mwumva hasi vuba niza tubanye cyatuzanye witwara neza hasi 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 ese hasi amaboko inyuma ibyo biboko bye bizirika amaboko inyuma amwe mukomeze murebe bareba banyuba neza hasi sha ryama rambura neza we iki ntabwo cyumvara hasi vuba vuba gatororo nkamena we kazungu bashanye muri we njyewe we kabro nicyo kintu hasi hasi sha wahejeje mwa kazungu we zamu ngwino hano bite byawe we Ani kubwira wari hiri we ikosha n'undi munsi sha Attention! On the three. Ready? Ha! Ready? Ha! Side kick.
rero mbebe kumukuramo ibifumane ndashaka ko nducika mwana. Net. Ha. Abarara twatewe.
Yego. Nagize ijoro ribi n'ukuri. Narose abantu barasana. Nanjye ndi kwica nahindutse umwicanyi. Ntazi ukuntu bimeze. Shacicika wa kana we. Ibyo ubonye n'itangiriro ry'inzozi zawe. Ngo? Mu kanya ugiye kubona ibigiye kukubaho bya nyabyo. Bitari inzozi. None se muga, aho nkangukiye ko bari bandashe mu jisho, bishatse gusobanura iki? Ntacyo wamfasha? Ntacyo nagufasha. Wangeragereje koko. Byose ugomba kubicamo. Uravugisha ukuri? Kandi nta na kimwe kigomba guhindura ikindi. Bite kuduhamagaje twembe n'amahoro? Ahubwo se umusizi. Umusizi nyuma kuri telefone araje. Njye nta mwanya mfite wo gutakaza hano. Shaka kumenya umuntu wanyiciye umwana byonyine nta kindi kingenza bitari ibyo nta magambo. Please. Pike tuza. Ibyo turimo ndaje nkwereke iperereza turigeze kanya gato cyane. Karibu. Boss, ndakeka hari icyo mbonye cy'ingenzi. Screen ya kane. Okay. Umuntu dukeka uyu mwana.
ku myaka 6 yishe se amuteye icyuma mu mutima inshuro 23. uyu mwana yarezwe na se gusa kuko nyina we yapfuye akimubyara. ise nawe yari umusinzi ruharwa kuko tarije imyaka yo gufungwa baje kumuhereza mu kigo ngororamuco. ahageze naho yahisha abantu babiri. bahise bamujyana kuri sitasiyo ya polisi. amaze iminsi 3 sitasiyo ya polisi yaje guhita yitwika nk'uko uyibona hejuru. nibwo baje kumukatira imyaka 15 bahita bamwohereza kuri gereza nkuru y'igihugu. muri gereza yaje kumenyana n'abacuruzi b'ibiyobyabwenge biza kurangira uyoboye agatsiko k'abacuruzi b'ibiyobyabwenge muri gereza. aribyo byatumye kugeza ubu tuvugana ari mu bantu bazwi cyane mu gihugu. niba wishimiye urupfu rw'umwana wanjye? Yego, we dukeka. we ninde? uwo musore ureba bamwita Musa Savimbi. Where we are, where we live, we are fighting for life just to survive. All day on a no more stop, all day on a no more break. Where we are, where we live. aho tuba ni bucucu mbaho medita deba many games zibera mu tuvumo denatera utwana twinshi kofe Canada nari senarara catse k'ijoro ryose ubumwe wabyirinda ute nabo dore bariho hodi yanjye benshi babaho baguruka ignite n'amaboro bakwiza ubutunzi ariko muri twe bihira bake b'amachance abari beza b'ibimero n'amanege yo fite teke nyinshi like a pussy valentine ugize chance urarokoka kutasize life nizo soul zihora hodi buri munsi keza wagakwa bamuriye catch night popo handcraft trigger genga zinizwe riyo ma menye ibyaho nigga nubyivangemo mama freaking pack call me tell her minds blow mukavumbi wacu benshi barabizi mapu no gutanga chance ndimo nguruka byaje kera cyane natwe tukiri bato toto bamunigiriye mu kasho hafi genda jyana umunwa hirya kiba snitch urashira mu mwuka cy'umutima wawe ushaka nawe kimenye buryo ducutaye kare nibwo bwenge. Where we are, where we live, we are fighting for life just to survive.